mwiriweho rubyiruko muri muri iri huriro rya mbere ry'urubyiruko mu karere ka Mineiro kuri ngewe ni umugisha ukomeye cyane kuba ndi kumwe namwe muri uyu mwanya kugira ngo dusangirire hamwe umwanya w'ubusabane kuri gahunda y'imana ni uko turebe aho twisanze muri gahunda yayo ndetse n'uburyo bwo kumushimira n'uburyo bwo kumukorera by'ikirenga n'uburyo twakira imigisha ye muri iri joro isomo ryacu ni ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe tugiye gusoma mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere umurongo wa cumi na kane ugakomeza aho tubwira gutya ngo imana iravuga iti mu isanzure ry'ijuru habeho ibiva bitandukanya amanywa nijoro bibereho kuba ibimenyetso no kwerekana ibihe n'iminsi n'imyaka bibereho kuvira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi biba bityo imana irema ibiva bibiri binini ikiva kinini cyo gutegeka amanywa n'igito cyo gutegeka ijoro irema n'inyenyeri imana ibishyira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi kandi bitegeke amanywa nijoro bitandukanye umucyo n'umwijima imana ibona ko ari byiza buragoroba buracya uwo ni umunsi wa kane ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe mushobora kwicara nyamuneka turebeye mu byanditswe dushobora kubona ko imana yagiye ikoresha ibimenyetso by'izuba ukwezi n'inyenyeri kugira ngo bigaragaze ibiba muri gahunda yayo noneho nk'uko izuba ukwezi n'inyenyeri bigaragara ku ijuru ariyo bibiriya ya mbere muri bibiriya ya kabiri ariyo bibiriya y'inyandiko aho naho birahagaragara ndetse kandi tubonera mu gusohozwa kw'amasezerano ko aho naho hagaragara izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri bigaragaza igihe noneho igihe hakoreshejwe izuba ukwezi n'inyenyeri byerekana igihe muri gahunda y'imana mu gusohozwa k'ubuhanuzi haba harimo hatubwira ku zuba rigaragaza kirisitu ukwezi kukagaragaza itorero Yesu kirisitu ndetse kandi kukagaragaza n'ubwoko bw’abahiburayo turabona kandi na none inyenyeri zigaragaza intumwa z'imana yaba mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano rishya mu kubara ibice makumyabiri na bine umurongo wa cumi na karindwi turabona ubuhanuzi bwatanzwe hakoreshejwe ikimenyetso cy'inyenyeri haravuga gutya ngo ati ndamureba ndamureba ariko si ubu ndamwitegereza ariko nta ntandi bugufi inyenyeri izakomoka mu bwoko bwa yakobo inkoni y’ubwami izaboneka iturutse mu bwoko bwa israheli hano harimo haratubwira kukuza kwa Mesiya muri matayo ibice bibiri umurongo wa mbere ugakomeza hatubwira muri ubu buryo bukurikira yesu amaze kuvukira ibetere mu gihugu cy'iudaya ku ngoma y'umwami herode haza abanyabwenge baturutse i burasirazuba bagiye rusaremu barabaza bati umwami w'abayuda wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi burasirazuba none tukaba tuje kumuramya noneho mwebwe mwakumva buryo ki iyi nyenyeri abanyabwenge babonye yashushanyaga Mesiya mu kuza kwe kwa mbere bo babonye icyo kimenyetso ku ijuru nk'ikimenyetso cyo kuza ku mwami hagati mu bwoko bw'abaheburayo hagaragaye ikimenyetso cyo kuza ku mwana w'umuntu hagati mu bwoko bw'abaheburayo aba banyabwenge bari bari mu gihugu cy'i baburoni ni uko bareba bitegereza mu gihugu cya israel urumva ko bari i baburoni bo bahanze amaso bareba iburengerazuba ni uko babona iburengerazuba hejuru ku ijuru rya israel bahabona iyo nyenyeri icyo kimenyetso ikimenyetso cyo kuza kwa mesiya ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kirimo kigaragara ku ijuru gitanga ubuhamya bw'uko umwana w'umuntu kera ah. yamaze kugera ku isi hagaragaye icyo kimenyetso ku ijuru uko bo bahera ko basobanukirwa ko mesiya kera yari ari ku isi iyo nyenyeri yashushanyaga Mesiya nuko rero umwe mushobora kumva buryo ki imana yavugishije umuhanuzi isoko ku aburahamu imubwira ku bijyanye n'inyenyeri ndetse inamubwira no ku bijyanye no kuba zamukomokaho iramubwira iti mu bice cumi na bitanu by'itangiriro havuga gutya tugiye kureba umurongo wa mbere ugakomeza aravuga ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'uwiteka riza kuri abrahamu mwiyerekwa riti aburam witinya ni ingengabo igukingira uzagororerwa ingorora ikomeye cyane aburamu aramusubiza ati mwami uwiteka uzangororera iki ko ngenda ndi ncike kandi uzazungura urugo rwanjye arihelezeri umunyadamaswa ati dore nta rubyaro wampaye kandi uwavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye maze ijambo ry’Uwiteka riza kuri we riti uwo siwe uzaragwa ibyawe ahubwo uzakomoka ku rukiryi rwawe niwe uzabiragwa aramusohora aramubwira ati rarama urebe ijuru uba ari inyenyeri niba wabasha kuzibara ati urubyaro rwawe niko ruzangana nuko yizere uwiteka abimuhaniriza no gukiranuka aramubwira ati nige uwiteka wakuvaniye muri uriya bakarudaya kugira ngo nzakurage iki gihugu mu bice makumyabiri na bibiri wa cumi na karindwi by'itangiriro havuga gutya ngo eee tugiye gutangirira ku murongo wa cumi na gatanu haravuga ngo maze mureike witeka arongera ahamagara aburahamu ari mu ijoro aramubwira ati aramubwira ati ndirahiye ni ku witeka avuga ubwo ugenjeje utyo ubwo ugenjeje utyo ntunyuma mwana wawe ubikeneye yuko no kuguhumugisha nzaguhumugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'inyenyeri zo mu ijoro kandi ruhane n'umusenyi wo mu kibaya cy’inyanja, kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo kandi mu rubyaro rwawe nimo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha kuko wanyumviye noneho umwe mushobora kumva buryo ki imana yabwiye aburahamu ko urubyaro rwe bazangana n'inyenyeri zo ku ijuru ndetse n'umusenyi wo ku nyanja cyangwa se umusenyi wo ku nkombe z'inyanja noneho mwakumva buryo ki imana igaragaza mu buryo bw'ingero ikagaragaza urubyaro rwa burahamu irugaragariza mu nyenyeri zo ku ijuru ndetse ikanarugaragariza ku musenyi wo ku nkombe z'inyanja iyo niyo mpamvu tubona ko hagati mu bwoko bw'abaheburayo hagiye haturuka intumwa z'imana zigereranywa n'inyenyeri ari zo zigaragara cyane ari nini cyane kurenza inyenyeri zisanzwe abona intumwa z'imana z'ibisekuru bitandukanye noneho igihe havuzwe ku kiva kinini ikimurika kinini cyane aho haba harimo haganisha kuwukomoka muri abo urahamwe intumwa ya dispensasiyo nuko rero mwebwe mushobora kumva buryo Yesu ukirisitu atubwira mu bice bibiri umurongo wa makumyabiri n'umunani mu byahishuwe ati unesha haravuga ngo nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga yose azayaragiza inkoni y'icyuma nkaho ari inzabyo zibumba. ayamanuguriza rimwe nkuko nanjye nabihawe na data kandi nzamuha inyenyeri yo mu ruturuturu noneho mwebwe mwakumva ko inyenyeri yo mu ruturuturu ishushanya ukuza kwa kabiri kwa kirisitu inyenyeri yo mu ruturuturu ni kirisitu mu kuza kwe kwa kabiri kandi uwo mugisha wo kwakira kuza kwa kabiri kwa kirisitu ugenewe intumwa inesha ariyo izaba iri mu nzu y'imana irimo itanga ibyo kurya by'igihe ibiha abahungu n'abakobwa b'imana mu bya ibice makumyabiri na bibiri umurongo wa cumi na gatandatu kirisitu agaragaza ati ahangaha ahagaragariza inyenyeri yo mu ruturuturu aravuga ati Yesu ntumye marike wanjye guhamiriza amwebwe ibyo k'ubw'amatorero ni ngega cya dawidi n'umuzukuru zawe kandi n'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu kirisitu ni inyenyeri yaka yo mu ruturuturu noneho nk'umwana wa burahamu nk'umuhungu wa burahamu ni inyenyeri nyamukuru mwebwe ni mwumvi mu bana bose ba burahamu kirisitu niwe nyenyeri yaka yo mu ruturuturu abana bose baburahamu abakomoka muri aburahamu bashushanywa bagereranywa n'inyenyeri zo ku ijuru ese mwe ikimwa bamukize buri umwe wese muri mwebwe namwe muri abakomoka muri abo mukaba abahungu n'abakobwa ba bo namwe muri inyenyeri mugereranywa kandi mushushanywa n'inyenyeri zo ku ijoro noneho rero mwebwe hano ku isi nanone kandi muri inyenyeri abahungu n'abakobwa ba bo abakomoka muri abo binyuriye muri Adamu wa kabiri kandi hagati muri izo nyenyeri zose harimo inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ari we umukungu wacu umwami Yesu ukristo noneho mu kuza kwe kwa kabiri we azaba arimo yigaragaza nk'iyenyeri yaka yo mu ruturuturu inyenyeri yaka mu ruturuturu mu rukerera itangaza ko umunsi mushya wamaze gutangira kandi ko umucyo watangiye kumurika uwo mucyo akaba ari umucyo w'izuba ry'umunsi mushya ibyo rero bishushanya umunsi mushya wa dispensasiyo utangira urimo umurikirwa na kirisitu izuba ryo gukiranuka kirisitu ni inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse nk'uko ari n'izuba ryo gukiranuka rirasa rirasira umunsi mushya wa dispensasiyo ni ukuri umwe ni mwumve unesha nzamuha inyenyeri yaka yo mu ruturuturu kandi kirisitu we nyenyeri yaka yo mu ruturuturu noneho mu kuza kwe kwa kabiri hazaba hari intumwa inesha mesaje unesha ariwe uzakira agahabwa inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse uhazahabwa kirisitu mu kuza kwe kwa kabiri nuko azamuha ishuri abahungu n'abakobwa bose b'imana azabahishurira azabamenyesha ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa kristo ubwiru yaka yo mu ruturuturu ndetse n'ubwizuba rirasa rirasira umunsi mushya wa dispensato ubwo bwiru bw'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse n'izuba rirashe ubwo ni ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa kirisitu arimo amurika amurikira hagati mu bana be ndetse arimo atumurikira kandi atwongerera gusobanukirwa akoresheje ijambo rye ijambo rye rihishuwe ku itorero rye ku munsi wa nyuma mu byahishuwe ibice bine umurongo wa mbere haravuga ngo zamuka uze hano zamuka uze ahantu hanyuma nkwereka ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyo no mu byarisho ibice makumyabiri na bibiri umurongo wa gatandatu binyuriye muri marayika intumwa ye aho niho haje guhishurirwa kw'ibintu byose bigomba kubaho vuba ibyo ukubera iki ni ukubera ko yesu kirisitu mu mwuka wera azaba arimo yigaragaza muri marayika we intumwa azaba arimo yihisha kandi yihishurira muri marike we intumwa atumenyesha ibi bintu byose bigomba kubaho vuba aza barimo atumurikira amurikira gusobanukirwa kwacu kirisitu nk'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse nk'izuba rirashe kirisitu inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse akaba ari n'izuba rirashe anyuriye muri marayika we intumwa azaba arimo atumurikira amurikira hagati mu itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma amurika bw'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse nk'izuba rirashe iyo ni mpamvu mwe mushobora kumva ko igihe kirisitu avuze igihe yavuze ku kuza k'umwana w'umuntu muri matayo umwana w'umuntu azanye n'abamara y'ikaye muri matayo ibice cumi na bitandatu mirongo makumyabiri na karindwi kugeza ku wa makumyabiri n'umunani aravuga ko umwana w'umuntu azazana n'abamara be ni uko agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze avuga ko azaza ari mu bwiza bwa se ni uko nyuma mu bice cumi na birindwi by'amatayo azamura peter na yakobo na yohana kumusozi hejuru nuko ahindurirwa imbere yabo mu maso he harabagirana nk'izuba kubera ko aho ngaho yarimo abereka bo abereka ukuza k'umwana w'umuntu aje mu bwami bwe aje nk'izuba ryo gukiranuka ririmo rirasa rimurika kristo we nk'izuba ryo gukiranuka mukuza kwe azamurika ku munsi wa nyuma kandi atwo atumurikira atwongerera gusobanukirwa kuri uyu munsi mushya w'ikinyagihumbi ndetse n'umunsi mushya wa dispensasiyo mu munsi mushya w'ikinyagihumbi w'ikinyagihumbi cya karindwi ndetse no mu munsi mushya wa dispensasiyo ariyo dispensasiyo y'ubwami aricyo ariyo dispensasiyo ya karindwi uko urabona izuba ryo gukiranuka Yesu christ azaba ari ku isi arimo yigaragaza amurika ni uko atuzanira ubuzima atuzanira agakiza agafite mu mababa ye akazanira abahungu bose n'abakobwa bose b'imana icyo kizaba ari ikimenyetso cy'iherezo ry'igihe azaba ari ikimenyetso cy'iherezo ry'igihe ukuza ndetse harimo hanigaragaza iyo nyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse n'izuba rizaba rirashe muri iki gihe cy'iherezo ibyo ni ukuza kwa yesu kirisitu mu mwuka wera arimo yigaragaza muri marike we intumwa arimo arabagirana kandi atumurikira akoresheje ijambo rye atwongerera gusobanukirwa ni ukuri aho dushobora kumva buryo ki inyenyeri ku ijuru ari ishusho n'urugero rw'ibiremwa abantu zishushanya urubyaro rwa burahamu ruza hano ku isi abo akaba ari ibiremwa abantu nuko rero mwe mwakumva buryo ki ibiremwa abantu biza bigashushanywa n'inyenyeri iyo niyo mpamvu mu mubyahishuwe igice cya mbere umurongo wa cumi na kabiri ugakomeza havuga gutya nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka sheregi n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro ibirenge bye bisa n'umuringa w’umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda nijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri indwi mu kanwa ke havamo inkoti ryayo ifite ubugi impande zombi mu maso ye hari hameze nk'izuba iyo rityaye hano dufite mu maso ha kirisitu hameze nk'izuba riryaye kandi mu kuboko kw'iburyo kwa kirisitu afashe inyenyeri indwi nimurebe ibyo bishushanya mubonye nyo mwikubita imbere nkupfuye ashyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinya nduwa mbere kandi nduwimberuka kandi ndi uhoraho icyakorane n'arapfuye ariko none dore muraho iteka ryose kandi ifite ifunguzo z'urupfu n'izikuzimu nuko wandiki ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bukurikireho hanyuma n'ubwiru bw'inyenyerindwi izo izo mbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo ni iby'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu dore izo nyenyerindwi nizo bamara ikabaye matorero arindwi inyenyerindwi ni iki ntibamara ikabarindwi intumwa z'ibisekuru birindwi by'itorero by’abanyamahanga uwa mbere muri bo yari mutagatifu pawuro uwa nyuma yabaye revera William buranamo muri abo ba intumwa barindwi bashushanywa n'izinyanyerindwi twabonye uwabaye uwa mbere muri bo ni mutagatifu pawuro ndetse n'uwabaye uwa nyuma muri bo ari we wari revera William buranamo ni uku rero igihe tubonye umwana w'umuntu mu maso he harabagirana nk'izuba afite inyenyerindwi mu kuboko kwe kw'iburyo

ndimo ndabona inyenyeri indwi ziri mu kuboko kwe kw'iburyo ndetse nkanabona n'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ari we mwana w'umuntu ari we ufashe izo nyenyeri mu kuboko kwe urumva ko inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ifashe mu kuboko kwayo kw'iburyo inyenyeri indwi z'ibisekuru birindwi inyenyeri nyamukuru ifite izindi nyenyeri zindi mu kuboko kwayo kw'iburyo ni uku rero dushobora kubona buryo ki inyenyeri ishobora kuba ifashe izindi nyenyeri zindi mu kuboko kw'iburyo ni ukubere ko inyenyerindwi ni abantu barindwi niba mpayike intumwa barindwi b'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ari bo bagaragara kuri iyi kuri iki gishushanyo muri ibi bihe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ariho ho hagiye hoherezwa intumwa i reyopawuro irene marite corombo ruteri wesley wisley ndetse na william buranamu ku bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga nuko hanyuma inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ikagaragara kuri uyu munsi mushya wa dispansasiyo ndetse no mu gisekuru gishya ariho mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka aho ngaho nta n'umwe muri za nyenyeri indwe z'ibisekuru birindwi uba intumwa y'iki gisekuru kubera ko kuri iki gisekuru kibera ikomeza imfuruka intumwa ni inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ari we wakira ari ariwe wakirwa na marike mwamiyesu christ nonno marike Yesu christ afite inyenyeri yaka mu ruturuturu mu gise kuri kimero komeza imfuruka uwo ahinduka igikoresho cya christ kugira ngo christ abe ari aho ngaho nk'inyenyeri yaka yo muruturuturu arimo aduha ubutumwa bw'umunsi mushya wa dispensatio atubwira ati umuseke watambitse umuseke w'umunsi mushya w'ikinyagihumbi ndetse n'uw'umunsi mushya wa dispensasiyo umuseke watambitse kubera ko inyenyeri yaka yo mu ruturuturu mu kugaragara irimo yigaragaza irimo itanga ubuhamya bw'uko umuseke watambitse umunsi mushya wa dispensasiyo ndetse ko hamaze gutangira umunsi mushya wa dispensasiyo y'ubwami ndetse n'umunsi mushya w'ikinyagihumbi aricyo kinyagihumbi cya karindwi umuseke uri muratambika w'umunsi mushya w'ikinyagihumbi ndetse n'uumunsi mushya wa dispensasiyo nuko rero itorero ry'umwami yesu kristo ku munsi wa nyuma ndetse no muri disipensasiyon ya karindwi ntabwo rizaba rifite umwe muri aba bamarayika barindwi b'intumwa nk'intumwa yaryo ahubwo rizaba rifite inyenyeri ariyo nyenyeri yaka yo mu ruturuturu yihisha ikishurira muri marike we intumwa kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru kibere komeze imfuruka no muri dispansasiyo y'ubwami turabona ko inyenyeri ari bo ba marike intumwa barindwi bagaragariwemo n'ibintu byose imana izasohoza mu kwigaragaza kw'iyo nyenyeri yo mu ruturuturu nuko rero dushobora kumva izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe ukwigaragaza kwa buri umwe muri izi nyenyeri aribo bamara intumwa barindwi b'ibisekuru birindwi muri buri gihe ubwo hagiye hagaragara intumwa yabaga irimo yerekana igihe cy'icyo gisekuru kigezweho muri gahunda y'imana Nuko abantu kuba bagombaga kubona ikimenyetso ku ijuru kirimo kigaragaza hano ku isi noneho abakibonye nuko bakakira umucyo wacyo babashije kwinjira muri gahunda y'imana binjira mu gisekuru cyangwa agakigezweho nuko bityo baterwaho ikimenyetso n'umwuka w'imana mu bwami bw'imana noneho ku munsi wa nyuma tuzaba dufite ikimenyetso 'inyenyeri si yakaye mu ruturuturu hagati mu itorero ry'umwami yesu kristo hagati muri izo nyenyeri zose ari zo, se, zo bahungu n'abakobwa b'imana ni uko dushobora kumva ko ku munsi wa nyuma azaba hari nk'inyenyeri yakaye mu ruturuturu iri kumwe n'izo nyenyeri zo mu ruturuturu zindi inyenyeri zose izo mwebwe mubona mu gihe cyo mu rukerera hamwe n'iyo nyenyeri yaka yo mu ruturuturu izo zishushanya intore z'imana zo ku munsi wa nyuma igihe umuseke utambitse noneho dushobora kubona inyenyeri runaka nyinshi ndetse dushobora no kubona n'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu igihe hasojwe ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ndetse hakanasozwa bakanasoza n'ubukozi bwabo ubukozi bw'izo nyenyeri indwi aribo ba intumwa barindwi hagati muri izo nyenyeri zindi bumva hagati mu bahungu bandi n'abakobwa b'imana noneho turabona ko nyuma y'uko ibyo bihembwe bitambutse noneho ubu ngubu twisanze ahari umuseke wamaze kurasa gutambika hamwe n'izo nyenyeri zindi zindi arizo zigaragara zishushanya abahungu n'abakobwa b'imana abakomoka muri Aburahamu abahungu cyangwa se abana ba burahamu binyuriye muri yesu kirisitu aribo bagaragara mu gitondo cy'umunsi mushya wa dispansasiyo ese izi nyenyeri ni bande zishushanya mu gihe zigaragaye igihe umuseke utambitse ni he hari abantu bashushanywa n'izi nyengeri hano turahari turi hano dushushanywa muri iki gihe tugaragara mu gihe cy'uyu museke utambitse uyu museke wo muri kerera ugaragaza umunsi mushya wa dispensasiyo ndetse n'umunsi mushya w'ikinyagihumbi ni uko rero dushobora kumva ko buri umwe wese muri mwebwe ari inyenyeri ni inyenyeri ariko mwe ntabyo mwari muzi inyenyeri ku ijuru wowe irakugaragaza nuko rero ukwezi ese gushushanya iki kugaragaza iki ukwezi kugaragaza itorero mu gihe cy'ibisekuru birindwi cyangwa se ibihembwe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga turabona ko itorero ryagirira n'ukwezi kubera ko ukwezi kumurika mu gihe cy'ijoro nuko kukagaragarirwamo n'umuco w'izuba noneho iyo hageze ku manywa izuba niryo rihera ko rikamurika umujyi umwe imurikira abantu mu gihe cy'ibihembwe birindwi cyangwa se ibiseke birindwi by'itorero ry'abanyamahanga turabona ukwezi gushushanya itorero Yesu ry'umwamiyesu noneho igihe umuseke utambitse ukwezi ntabwo kuba kugikenewe ngo kugaragare kugira ngo gushushanye itorero Yesu krisito kubera ko itorero Yesu krisito rizaba ntabwo rizaba ryambaye ukwezi ku munsi mushya wa dispensasiyo ndetse no ku munsi mushya w'ikinyagihumbi ahubwo rizaba ryambaye izuba rizaba ryambaye kuza kwa kabiri kwa kirisitu arimo arabagirana yaka mu itorero rye noneho uzaba arimo amurika mu itorero rye azaba ari uzaba arimo amurika agaragaza yesu kirisitu yigaragaza mu itorero rye nk'intare yo mu muryango wa yudahumwami wa bami n'umutwaratwari abatware mu murimo we wo kwisubiza ibye uwo azaba ari yesu kirisitu umwana w'umuntu arimo amurikarabagirana mu maso he haka nk'izuba uwo ni yesu kirisitu mu mwuka wera yihisha kandi akishurira mu itorero rye anyuriye mu ntumwe ayemesaje malaika nuko mu maso harimo haka hamurika nk'izuba nuko rero natwe nkuko twabonye kirisitu mu mwuka wera yihisha kandi akishurira muri buri umwe muri ba mesaje intumwa z'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ku munsi wa nyuma tuzaba turimo tumubona yihisha kandi akishurira muri marike we intumwa noneho binyuriye muri we tuzaba turimo tumenya atumenyesha ibi bintu byose bigomba kuba vuba tuzaba turimo tumubona ameze nk'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu yigaragaza mu mubiri w'umuntu muri maleika we intumwa nanone kandi tuzaba turimo tumubona amurika nk'izuba izuba rirashe izuba rirashe mu munsi mushya wa dispensasiyo ndetse no mu munsi mushya w'ikinyagihumbi arimo amurika amurikira gusobanukirwa kwacu akoresheje ijambo rye ijambo rye rihishuwe ku munsi wa nyuma kuri uyu munsi wa nyuma ni ukuntu dushobora kumva tukanabona inyenyeri dushobora no kubona izuba dushobora no kubona n'ukwezi ibyo byose tukabona icyo bisobanura mu buryo bwo mu mwuka mu murimo wa kirisitu hamwe n'itorero rye twamaze kumva ko ukwigaragaza kwa kirisitu nk'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu ndetse nk'izuba ryo gukiranuka ririmo ryaka rimurika ko ibyo bigaragaza byerekana igihe birimo birerekana ko igihe cy'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga cyamaze kugera ku iherezo ryacyo noneho igisekuru gishya aricyo gisekuru kiba gikomeza imfuruka cyamaze gutangira noneho na dispensasiyo nshyashya ikaba irimo ihererekanya na dispensasiyo y'ubuntu ndetse n'umunsi mushya w'ikinyagihumbi ukaba urimo utangira turamutse twongeyeho imyaka yatakaye kuri iyi ngengabihe kuri kalendari ariko turamutse tutayongeyeho noneho haba habura nk'imyaka itatu kugira ngo dusoze ikinyagihumbi cya gatandatu ndetse tunasoze n’ikinyejana cya makumyabiri ni uko here ko hatangire ikinyenyeri ijana makumyabiri na rimwe bityo hanatangire n'ikinyagihumbi cya karindwi noneho ikibazo ni ese karendari cyangwa ingengabihe y'imana yasigaye inyuma ndatekereza ko atari uko bimeze ese mwe murabitekereza gute niba imana itajya igenda isubira inyuma noneho rero ubu twamaze kugera imbere mu kinyejana cya makumyabiri na kimwe ndetse no mu kinyagihumbi cya karindwi kandi imana igomba kuba irimo isohoza ibintu bijyanye n'ikinyejana cya makumyabiri na kimwe ndetse n'ikinyagihumbi cya karindwi aribyo ibintu biganisha ku nyenyeri yaka yo mu ruturuturu irimo yigaragaza ndetse n'izuba ryo gukiranuka ririmo rimurika ibyo byose bigaragaza kuza kwa yese mu mwuka wera yihisha kandi akihishurira muri marike we intumwa arimo atumurikira kandi atwongerera gusobanukirwa akoresheje ubutumwa bwe bw'ubutumwa bwiza bw'ubwami kuri uyu munsi wa nyuma ubutumwa bw'ubutumwa bwiza bw'ubwami buzenguruka bugaragaza ukuza kwa kabiri kwa kirisitu hamwe n'uko guhishyurirwa nibwo twebwe tumurikirwa ni uko tugahabwa umucyo kugira ngo tubashe gusobanukirwa ubu bwiro bwose bw'ubwami bw'imana bityo tubashe kubona izuba ukwezi I ndetse n'inyenyeri byerekana igihe itorero ry'umwami yesu kristo ariyo ryagiye rigaragazwa n'ukwezi <tip> rigereranywa n'ukwezi mu gihe c'ibisekuru birindwi by'itoro by'abanyamahanga noneho ngubu ryisanze ryambaye izuba ririmo rigaragaza igihe cya dispensaio 'shyashya ariyo dispensasiyo y'ubwami n'umunsi mushya w'ikinyagihumbi ikinyagihumbi cya karindwi cyamaze gutangira kandi ibyo birimo biragaragaza igihe cy'imigisha ikomeye cyane iyo yesu kirisitu afite itorero rye kugira ngo hazurwe abapfuye muri kirisitu ni uko anahindure natwe twese abariho turi bazima kuri uyu munsi wa nyuma mu kuza kwa mbere kwa kristu basabye yesu kristo ikimenyetso ese muzi icyo yesu kristo yababwiye muri matayo ibice :1 dusome icyo yababwiye aho ngaho kugira ngo tugire ishusho isesuye y'icyo ibyo bisobanuye ibice cumi na bitandatu umurongo wa mbere kugeza ku wa kane haravuga ngo abafarisayo n'abasadukayo baraza bamusaba ngo abereke ikimenyetso kivuye mu ijuru ariko mwe ni mwumve aho ngaho hari hari ikimenyetso kivuye mu ijuru umuhanuzi yesaya mu bice birindw owa14 aravuga ati dore umwami ubwe azabihera ikimenyetso umwari azasama inda azabyara umwana w'umuhungu azitwa Emmanuel aho rero hari hari ugusohozwa kw'iryo sezerano nk'ikimenyetso kivuye mu ijuru k'ubwoko bw'abaheburayi bifuzaga ibimenyetso ku ijuru kandi aho hari hari ikimenyetso umuhanuzi zesaye yavuze ko imana izabaha ibyo ni ukuza kwa mesiya aje hagati cyangwa se aje anyuriye mu mugore abyawe n'umugore umubiri we ufatika aho rero hari ikimenyetso gikomeye cyane yari umugabo yesu kirisitu yari ikimenyetso c'iherezo rya dispensasiyon y'amategeko ndetse no gutangizwa kwa dispensasiyo y'ubuntu si hakomeza haavuga ngo arabasubiza ati iyo bugorobye muravuga muti hazaramuka umucyo kuko ijuru ritukura na mu gitondo muti haraba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura mwanyararya mwe muzi kugenzura ijuru uko risa ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibihe ni iby'ingenzi kumenya ibimenyetso by'ibihe kumenya ibimenyetso by'ibihe bya gihanuzi by'ibisekuru n'amadisipasasiyo no kumenya hejuru y'ibyo byose ikimenyetso cyerekana igihe umuntu arimo ari muzima kandi ikimenyetso cy'igihe igihe yesu yari ariho ari muzima kwarukuza kwa mbere kwa kirisitu kuza k'umwana w'umuhungu anyuze mu isugi icyo cyari ikimenyetso gikomeye cyane cy'imana yahaye ubwoko bw'abaheburayo noneho rero ikimenyetso gikomeye cyane icyo imana izaha abanyamahanga nyuma ikagihano abaheburayo muri iki gihe cy'iherezo icyo kizaba ari ikihe azaba ari ukuza kwa kabiri kwa kirisitu kuza ku yaka yo mu ruturuturu irimo imurika inyenyeri mu gisekuru kibereko komeze imfuruka nk'intumwa y'igisekuru kibereko komeze imfuruka ndetse na dispensasiyo y'ubwami arimo yihisha kandi akihishurira muri marike we intumwa icyo ni cyo kimenyetso gikomeye cyane ibiremwa abantu bizaba birimo bibona muri iki gihe cy'iherezo bazaba barimo babona ikimenyetso cy'izuba ryo gukiranuka ririmo rirasa kuri uyu munsi wa nyuma ariko kuza kwa kabiri kwa kirisitu yesu kirisitu umwuka wera aje yihisha kandi yihishura anyuze muri maleka we intumwa icyo ni cyo kimenyetso cy'izuba rirashe icyo ni ikimenyetso mu maso he haka nk'izuba kugira ngo twese tube turimo tubona mu maso h'umwana w'umuntu haka hamurika nk'izuba ririmo rimurika izuba ni umwami w'ibiva byose noneho umwana w'umuntu kwe ku munsi wa nyuma aje nk'umwami wa bami n'umutware twari abatware mu maso he harimo haka nk'izuba iyo niyo mpamvu mu byahishije ibice icumi tumubona nanone mu maso he haka nk'izuba nuko rero dushobora kumva ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe byerekana iki gihe turimo turi bazima nk'iherezo ry'ubwami bw'abanyamahanga ndetse no gutangizwa k'ubwami bwa yesu kisitu ubwami bw'imana bigaragaza iherezo ry'ibisekuru by'itorero ndetse binagaragaza iherezo ry'igihe cy'ubuntu dispensasiyo ya garasi ndetse kandi binerekana ugutangizwa kwa dispensasiyo y'ubwami no gutangizwa kw'igisekuru kiberekomeza imfuruka ndetse no gutangizwa ku munsi wa nyuma murumva ikinyagihumbi cya karindwi ni mpamvu amerebwe ibyo izuba ryerekana ndetse n'ukwezi n'inyenyeri muri iki gihe icyo turimo turi bazima buri umwe muri mwebwe mwese nk'inyenyeri z'imana nk'abahungu n'abakobwa b'imana muri iki gihe murimo mwigaragaza muri iki gitondo cy'umunsi mushya wa dispensasiyo ndetse no muri uku kurasa k'umuseke nk'abahungu n'abakobwa b'imana mwese murimo muramurika ku ijuru ry'imana mu itorero ryayo kuri uyu munsi wa nyuma nka bya bindi inyenyeri zikora ku ijuru kubera ko buri umwe wese muri mwe bwe ashushanywa na buri umwe muri buri nyenyeri iri ku ijuru kubera ko imana yabwiye yabura hamwe ngo urubyaro rwawe ruzangana n'inyenyeri zo ku ijuru none se urubyaro rwa burahamwe bangana gute ni abo bose twebwe twese turi urubyaro rwa burahamu binyuriye mu kwizera yesu rero dushobora kumva abo turi bo ndetse naho tugaragarizwa twebwe tugaragarizwa ku ijuru muri bibiliya ya mbere kandi tunagaragarira hano muri bibiliya y'inyandiko igihe havuzwa ku ntore z'imana ku bana n'abahungu n'abakobwa b'imana ese n'abandi baba barimo bavugwa ni twebwe igihe havuzwa ku nyenyeri zigaragara ku munsi wa nyuma zirimo zimurika mu gihe umusekirashye ese abo n'abandi baba barimo bavugwa ni twebwe twese nkuko rero dushobora kumva ubwiru bw'inyenyeri ndetse n'ukwezi n'izuba ryerekana igihe icyo twebwe twisanzemo turi bazima ndetse hagaragazwa n'igihe aricyo twebwe turiho turi bazima turiho turi bazima mu gihe cy'ubwiza cyane kurenza ibindi bihe byose byabayeho ijuru rivuga icyubahiro cy'imana isanzure ryerekana imirimo y'intoki zayo Nuko uko rero ibyo bisohoreye ku biri mu ijoro noneho bikanasohorera na hano ku isi muri buri umwe wese muri mwebwe no muri nanjye nuko rero mu itoro Yesu krisitu aho ni hatangarizwa icyubahiro cy'imana mu itoro Yesu krisitu hamenyekanishirizwa hagatangarizwa umurimo w'intoki z'umwami umurimo wa yesu krisitu uri musohozwa yaba wasohojwe mu bisekuru byatambutse ndetse n'umurimo wa yesu krisitu uri musohozwa muri iki gihe cy'iherezo nuko rero mwakumva ahari icyubahiro cy'imana kirimo kigaragaza ndetse n'aharimo hatangirwa ubwo buhamya ndetse n'aharimo hatangarizwa icyubahiro cy'imana ijuru cyangwa se amajuru agaragaza amajuru yo mu mwuka y'itorero Yesu kirisitu kubera ko twebwe twashyizwe ahantu ho mu birere by'ahantu ho mu ijuru turi kumwe na kirisito Yesu muri ibyo birere byo mu ijoro aho ntu twese tukaba turi inyenyeri z'imana abahungu n'abakobwa b'imana ese yewebu ntiyavuze ko igihe imana yaremaga isi ndetse n'isanzure ryose n'igihe yashyiragaho ibuye rukomeza imfuruka ko inyenyeri zo mu ruturuturu zateye ijwi ry'ibyishimo inyenyeri zo mu ruturuturu igihe zivuzwe haba havuzwe abana b'imana nuko rero muri iki gihe cy'iherezo mu gihe christ arimo ashyiraho ibuye rikomeza imfuruka igihe arimo ashyira mu itorero Yesu christ ibuye rikomeza imfuruka ibuye ry'imfuruka inyenyeri zo mu ruturuturu abahungu n'abakobwa b'imana bo mu rukerera mu ruturuturu baranezerwa kuri uyu munsi wa nyuma hano turahari turimo tunezerwa nk'inyenyeri zinezerewe mu gihe imana irimo isohoza nk'akundi nyenyeri zanezerewe mu gihe imana arimo isohoza iremwa irimo inashyiraho ibuye rukomeza imfuruka nuko rero dushobora kumva buryo ki ibyo byose bisohorera muri buri umwe wese muri bwebwe ndetse no muri nge ndetse no muri buri wese ugize umubiri w'ibanga wa kirisitu uyu munsi wa nyuma ndetse n'uburyo ki bisohorera mu ntore cyangwa se byasohoreye mu ntore zo mu bisekuru byatambutse muri ibyo bisekuru babarizwagamo nuko rero imana irimo irasohoreza mu biremwa abantu ibintu bijyanye no kuri uyu munsi wa nyuma mwenyine umwe urimo urasohoreza mu biremwabantu ukubakwa kw'agace kaherahera cyane k'urusengero rwayo rwo mu mwuka mwenyine umwe uryo ki imana irimo isohoza ibyo bintu byo mu ijoro ibisohoreje mu abantu hagati mu biremwa abantu ibintu byose biri hariya mu ijoro byagaragarijwe muri rwa muri ya ngando mposo yubatse ndetse n'urwa rusengero salomo yubatse ibyo kandi binagaragarizwa no mu rusengero rwo mu mwuka rwa Yesu isukirisitu abantu nk'uko rero ibyari mu rusengero rwo mu ijoro byagaragarijwe muri ya ngando mposa yubatse ndetse no muri urwo rusengero salomo yubatse ni ho rero itorero ry'umwamiyesi ukwisitu rwo rusengero rushya rushushanywa na rura rusengero ruri mu ijoro Nuko rero mu rusengero rwa Yesu esukwisitu hano ku isi ariryo torero rye ibintu byose byo mu ijoro birimo birasohorera mu biremwa abantu kandi ukugaragazwa kw'ibyo bintu biri mu rusengero rwo mu ijoro ubu noneho biri mu itorero Yesu ukirisitu noneho rero twebwe twagenewe kuba mu gice cy'ingenzi cyane cy'urusengero rwo mu ijoro ari rwo rurimo rugaragarizwa hano ku isi mu itorero Yesu ukirisitu twebwe twagenewe igice cy'aherahera cyane h'urusengero rwo mu ijoro kugira ngo kirisitu arugaragarize mu itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma noneho ibintu byose biri ahera cyane urusengero ruri mu ijoro bihera ko bikigaragariza ahera cyane nk’urusengero rwo mu mwuka rwa kirisitu aricyo gisekuru kuri kibera ikomeze imfuruka kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru kuri kibera ikomeze imfuruka aricyo gishushanya ahera cyane ku rusengero ruri mu ijoro ibintu byose biri hariya ahera cyane bihera ko bigasohorera hano noneho ibintu byose bigaragarira hari ahera cyane mu ijoro noneho bizaba birimo byigaragariza hano ku isi ahera cyane nk'urusengero rw'umwamiyesukirisitu urugero mu ijoro tuhafite abamarayika bakomeye abakomeye na mikayeli aribo bahagarariye mbere yo kugaragara ku mwami noneho abo mu rusengero rw'umwami yesu kisitu ahera cyane abo ni ubukozi bw'imyerayo ni ubukozi bwa mose na heriya burimo bwigaragaza mu rusengero rwa yesu kisitu ahera cyane kandi ibintu byose biri hariya mu ijoro bigaragarira mu rusengero rwa yesu kisitu yaba ibibarizwa mu bindi bisekuru ibyo byamaze kuhasohorera noneho rero ubu harimo harasohora ibijyanye nahera cyane iyo niyo mpamvu igitabo gihesha uburenganzira aricyo gitabo cy'ibimenyetso birindwi gifatwa gikuwe mu kuboko kw'iburyo mu ijoro kwa isukirisitu kigafatwa na Yesu isukirisitu nuko akakibumburira mu ijuru akakizana ku isi ku munsi wa nyuma mu itorero rye nuko kigashyirwa ahera cyane ho rwe rwo mu mwuka kuberako mu rusengero kuko kiri mu kiri ahera cyane ho mu rusengero rwe rwo mu ijuru noneho rero gikwiye kuzanwa ahera cyane ho mu rusengero rwa yesu kristo rwo mu mwuka nuko rero dushobora kumva mpamvu ki yesu kristo mu byahishu bica icumi aza afashe agatabo kabumbutse mu kuboko kwe nuko akagaha umugabo yohana intumwa ari we wari uhagarariye uwo mugabo iyo ntumwa izaba ihari ku munsi wa nyuma ikakira ihawe na kirisitu kwe ikakira ako gatabo kabumbuye ariko aza azanye mu kuboko kwe nuko kandi yohana we nk'ishusho n'urugero yarabwiwe ngo nasabe marayika muri ako gatabo nuko mureike aramubwira ngo kakire ukarye karagusharirira nda ariko mu kanwa kawe karakuryohera nk'ubuki iruhande aravuga ngo ati nenda ako gatabo ndakarya igihe nakariye ati mu kanwa kange karandyohera nk'ubuki ariko mu ndange karansharirira ati nuko arambwira ngo ukwiriye kongera guhanura iyindi nshuro uhanurira abantu benshi n'ibihugu byinshi n'indimi nyinshi ndetse n'abami ibyo byose tubisanga mu bya ibice cumi umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa cumi na rimwe nuko hanyuma hagakomereza igice gikurikiraho ni ibya eshuwa ibice cumi na kimwe ahagaragara ubukozi bw'imyera ibiri aribwo bukozi buhanurira abantu benshi n'ibihugu byinshi n'indimi nyinshi ndetse n'abami abami benshi ubwo ni ubukozi buje bwamaze kuba adopite ku munsi wa nyuma ubwo ni ubukozi ubwo kirisitu azaba afite ku isi arimo agaragaza ubwo bukozi muri marayika we intumwa ari we kirisitu asingiriza icyo gitabo gihesha uburenganzira kugira ngo akirye ku munsi wa nyuma ni uko hanyuma ahanurira abantu benshi ibihugu byinshi indimi nyinshi n’abami benshi iyo ntumwa ndetse n'ubwo bukozi ubwo kirisita zaba arimo akorera muri we buzaba bwahinduwe cyangwa se buzaba bwabaye adopite ku munsi wa nyuma igihe hageze ko ahanurira abantu benshi ibihugu byinshi n'indimi nyinshi mu gusozwa kw'ibyashisho ibice cumi na kimwe kera azaba yabaye adopite Yesu w'umwamiyesukirisitu kandi azaba arimo akora ku rwego rw'isi yose ubwo bukozi ndetse azaba arimo ahanura ahanurira abantu benshi ibihugu byinshi n'indimi nyinshi n'abandi benshi ndetse azaba arimo amenyekanisha ibi bintu byose ibyo imana izaba irimo isohoza muri iki gihe cy'iherezo azaba ari televiziyo ese televiziyo ni iki ni ubasha kureba mu kindi kirere nuko ibyo akabihuza n'iki kirere kibonwa kibonwa n'amaso umuhanuzi ni televiziyo we abona mu ijoro rya gatandatu ndetse akabona no mu bindi birere no mu yandi majuro nuko hanyuma akabasha kubimenyesha abahungu n'abakobwa b'imana ibyo bintu byose byaba yamaze kubona ndetse akabasha no kubabwira ibintu bigomba kubaho bikabera hagati mu abantu ibyo bintu byose bigomba kubaho kirisita aravuga ngo zamukuze hano kugira ngo nkwereke ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyo ngibyo noneho anyuriye muri marike we intumwa aho niho abitangariza kubera ko anyuriye muri marike we intumwa aho niho haza ukwigaragaza kwa yesu kirisitu mu mwuka wera uwo marike intumwa aje afite ikimenyetso cy'imana nzima ngundi afite umwuka wera ku munsi wa nyuma iyo niyo mpamvu ari iby'ingenzi cyane kumenya ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe ndetse umuntu akabasha gusobanukirwa mu buryo bw'ikigereranyo icyo izuba rishushanya ukwezi ndetse n'inyenyeri kugira ngo bityo ubashe kubona izuba kuri uyu munsi wa nyuma ririmo rirasa rimurika kuri uyu munsi mushya wa dispensasiyo urumva ukabasha kubona umwana w'umuntu aje mu maso he hamurika nk'izuba ndetse ukabasha no kubona itorero ririmo rimurika kuri uyu munsi wa nyuma muri iyo saha ibice mirongo itandatu baravuga ngo umurongo wa mbere ugakomeza ati byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'uwiteka bukaba bukurasiye ubwiza bw'uwiteka burakurasiye kuza kwa kabiri kwa kirisitu aje mu bwiza arakurasiye byuka urabagirane kubera iki urabagirana urabagirane muri uwo mucyo wo kuza kwa kabiri kwa kirisitu nuko bityo ube wambaye izuba itorero itororo Yesu kirisitu ryambaye izuba twamaze kubona itorero Yesu ukirisitu kuri uyu munsi wa nyuma ryambaye izuba itorero ry'umwamiyesi ni ryo rifite isezerano ryo kuza kwa kabiri kwa kirisitu nk'izuba ryo gukiranuka arimo amurika nuko hanyuma no ku bwoko bw'abaheburayo nabo bazabona kirisitu kwe kwa kabiri mu maso ye harimo hamurika nk'izuba nuko bazahera ahera ko bavuga ngo uyu niwe twebwe twari dutegereje dutegereje izuba ryo gukiranuka ririmo rimurika ese iki arimo akora amurika arabagiranira iburengerazuba ni ukubera ko izuba rirasa riturutse bwa mbere iburasirazuba ni uko rikisanga n'iburengerazuba mu burengerazuba muri kontine y'abanyamerika izuba ryo gukiranuka niho rimurikira muri iki gihe cy'iherezo rimurikira mu munsi mushya wa dispansasiyo ndetse no mu gisekuru gishya ndetse no ku munsi mushya w'ikinyagihumbi kugira ngo ritwuzuze ubumenyi bw'icyubahiro cy'uwiteka icyubahiro cyo kuza kwa kabiri kwa kirisitu ubwo bumenyi bwuzuzwe buri kiremwa muntu ni uko bityo atuzanira uko guhishurirwa guturutse ku mwana mu buryo bworoheje kugeza n'ubwo ndetse n'abana babasha kubisobanukirwa nk'uko byagenze mu myaka ibihumbi bibiri itambutse ubwo abana babashe gusobanukirwa kuza kwa kabiri kwa kirisito noneho rero turiho mu gihe kimeze neza n'igihe cyo kuza kwa mbere kwa kirisito ndetse harimo harasohora n'ibintu bisa nk'ibyasohoye bibangikanye neza n'ibyasohoye mu kuza kwa mbere kwa kirisitu turimo turabona turiho turi bazima mu gihe cy'ubwiza cyane kurenza ibindi bihe byose dufite igice cya gihanuzi mu gitabo cy'itangiriro ahatwereka na none izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri ibyo tubibona mu itangiriro ibice mirongo itatu na birindwi tugiye gusoma uyu murongo iki gice haravuga ngo duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa cumi n'arimwe haravuga ngo yakobo aba mu gihugu cy'urusuhuke bwa se icyo gihugu cy'i kanane urindorwo rubyaro rwa yakobo yosefu amaze imyaka cumi n'irindwi avutse yaragiranaga na bene se intama mu busore bwe yabanaga na bene biruha na bene zirupa ba kase akajya abarira se inguru y'ibibi bakora yosefu afite gusa imyaka cumi n'irindwi ariko umuhanuzi muhanuzi aba ari umuhanuzi ndetse n'igihe avutse imana iyo ibwira abahanuzi bayo benshi n'igihe mwarimu wari ukiri mu nda ya nyoko naragutoranyije kandi nguhindura umuhanuzi noneho ndetse hanavugwa kuri yo hantu mubatiza intego ze kuza kwa mbere kwa kirisitu na mbere ndetse yuko avuka ati na mbere ndetse yuko bamutwita yari umuhanuzi umuhanuzi watangajwe n'ibyanditswe noneho yosefu afite imyaka cumi n'irindwi y'ubukure yari yaratangiye kubabwaho n'ibyo bintu bya gihanuzi amubaye ngo israel atonesha yoseph amukunda birusha iby'abana be bose kuko ariwe yabyaye ashaje amudodeshereza ikanzu ndende bene se bamenya yuko se amukunda amukunda birushe ibyabo bose baramwanga ntibajya bagira ineza bamubwira yosefu arota inzozi bene abenese barushaho kumwanga aho kugira ngo bashimire imana kubera ko bafite hagati muri bo umuhanuzi kandi akaba ari umwe muri bene se arababwira ati ndabiginze nimwumve inzozi na rwose ngo twahambiraga imiba mu murima umuba wanjye urahagarara urema iya nyuma iba ikikiza uwanjye iwikubita imbere bene se baramubaza bati ni ukuri wowe uzaba umwami wacu ni ukuri wowe uzadutwara byari bibatangaje cyane izo nzozi ze n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga yongera kurota izindi nzozi bene se ati nongeye kurota izindi nzozi ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri cumi n'imwe binyikubise imbere aha tuhafite izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri cumi n'imwe noneho yakobo arimo arabona ko umuhungu we yosefu yagize inzozi za gihanuzi inzozi yahawe n'imana aravuga ati azirotorera azirotorera se na bene se se aramucyaha aramucyaha aramubaza ati izo nzozi ni inzozi ki ni ukuri ngendananyo nyoko na bene so tuzaza tukwikubite hasi twikubite hasi imbere yawe benese bamugirira ishyari wenda na bene se bajyaga baruta ariko inzozi zabo ntabwo zari inzozi zifite ubusobanuro ariko inzozi za yosefu zari inzozi zifite ubusobanuro bukomeye cyane bwa bwarubuhanuzi bwagombaga kuzasohora mu gihe runaka ariko nk'umwana w'umusore w'imyaka cumi n'irindwi y'ubukure yagombaga gutegereza ko se na nyina na bene se bamwikubita imbere ibyo rero byari bisobanuye ko we yari agiye kuzabayobora ariko yari umwe mu batoya yari mu banyuma kubera ko bucura yari benjamin yari benyamina ariko umwe ni mwumve yoseph niwe wari ufite umugisha wumurage murajya mu buryo ubwo aribwo bwose yagombaga guhabwa uwo mugisha murajya gupfura wagombaga agombaga kumuvugirwaho hamwe n'umugisha murajya gupfura ubwami buba ari ubw'uwo ng'uwo ufite umugisha murajya gupfura iyo niyo mpamvu twebwe turi abaragwa b'imana ndetse tukaba n'abaraganwa na yesu christ umucunguzi wacu kandi tuzimana na christ imyaka igihumbi ndetse hanyuma n'iteka ryose kubera ko yatwejejeho n'amaraso ye yatwuhagiye n'amaraso ye nuko uko aduhindurira imana yacu abami ndetse n'abatanzi kandi tuzimana nawe imyaka igihumbi nyuma ndetse no mu iteka ryose ibyo bigaragaza ko umugisha murage wupfura ufitwe na kirisitu ndetse n'itorero rye yosefu wacu ni yesu kirisitu we uzapfukamirwa n'imiryango ya isiraheli ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abaheburari kuri uyu munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya karindwi bazapfukamira yosefu wacu yesu kirisitu mukuzakwe nkumwami w'abami ndetse n'umutwaritwarabatwari nk'izuba ryo gukiranuka ririmo rimurika ndetse nk'inyenyeri yaka yo mu ruturuturu nuko rero dushobora kumva buryo ki ibyo byose byagaragarijwe muri yosefu dushobora kubona hano izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri cumi n'imwe inyenyeri cumi n'imwe bene se cumi n'umwe ba yozefu ariko yozefu yari inyenyeri ya cumi na kabiri cyangwa se yari inyenyeri yaburaga aho ngaho kubera iki kubera ko yozefu arimo arabona inyenyeri cumi n'imwe ariko yozefu ni we nyamukuru ari we izo zindi nyenyeri cumi n'imwe zirimo zibona kubera ko yosefu niwe ufite kandi niwe uzaragwa umugisha we umurage wo gupfura ni gihe cyagihe yari afite inyenyeri zirindwi mu kuboko kwe kandi christian n'inyenyeri we yaka yo mu ruturutu iyo niyo mpamvu igihe twitegereje umwana w'umuntu afite inyenyeri zirindwi mu kuboko kwe noneho twebwe tubona umunani inyenyeri umunani dushobora kubona inyenyeri imwe tukabona n'indi nyamukuru iziruta inyenyeri yaka yo mu ruturuturu we yesu kirisitu kwe kwa kabiri hakomeza havuga ngo bene se bamugirira ishyari ariko se ajya yibuka ayo magambo nta gushidikanya byabaye umunezero kuri yakobo kumenya ko afite umwana w'umuhungu w'umuhanuzi ibyo byari bisobanuye ko umugisha murajya abupfura wa wundi isaka yari yarahawe na burahamu na yakobo awuhabwa na isaka noneho afite umuhanuzi ari we azavugiraho uwo mugisha kandi christ ku munsi wa nyuma azaba arimo avuga atangaza umugishamu urajyaho urupfura ndetse arimo azanashyira igitabo gihesha uburenganzira mu ntumwa yo ku munsi wa nyuma yigise kuri kibero ikomeza imfuruka na dispensasiyo y'ubwami none muri christ adamu wa kabiri hazaturuka itorero ry'umwami yesu kristu kandi itorero ry'umwami yesu kristo rivuka riturutse muri kristo niho rihererwa ukuvuka gushya aho rero niho hazavuka umwana w'umuhungu w'umuhanuzi wa dispensasiyo abyawe n'umwami wacu yesu kristo uwo rero ni we uzabaadopte ku munsi wa nyuma uwo nguwo ni we umugisha muraja w'ubupfura uzazaho azaba ari ubwa ubwo yesu kristo azagira umwana w'umuhungu w'umuhanuzi wa dispensasiyo yagize abandi bana b'abahungu b'abahanuzi bavukiye mu itorero nka mutagatifu pawulo nka petero ndetse nka marite ndetse na nkamwe data buranamo ariko nta n'umwe muri abo bose wari intumwa ya dispansasiyo nuko rero mwere n'umwumve cyangwa se mwakumva buryo ki ku munsi wa nyuma umwana w'umuhungu wa nyuma w'umuhanuzi umwana w'umuhungu wa nyuma intumwa ya nyuma iyo yesu kirisita azaba afite azaba ari umuhanuzi wa dispansasiyo azaba ari intumwa yavukiye muri betelehemu y'imana ari we wavukiye muri kristo wavukiye mu itorero rye uko nukuvukira muri betelehemu ari yo betelehemu yanone nuko rero umugisha w'ubukozi bwa kristo bujyanye n'uyu marayika intumwa ni umugisha w'ubukozi bwa mose wo mu gishya bwa kirisita ujyanye n'uyu mureyike n'umwe ndetse n'umugishabukozi bwa Mose ujyanye n'uyu mureyike n'umwe ndetse n'umugishisha ubukozibwa heriya ku nshuro yabwo ya gatanu ujyanye n'intumwa kubera ko we ni intumwa ya dispansasiyo ni ukuru dushobora kumva ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe byerekana igihe cy'imana byerekana igihe igihecya dispensasiyo nshyashya ariyo dispensasiyo y'ubwami bigaragaza byerekana igihe cy'ubutumwa bushya bwa disipensasiyo ubutumwa bwiza bw'ubwami byerekana igihe cy'intumwa nshya ya dispensasiyo marayika w'umwami yesu kristo ndetse byerekana igihe cy'iherezo De, ry'ibisekuru by'itorero ry'abanyamahanga ndetse n'iherezo ry'igihe cy'ubuntu dispensasiyo y'ubuntu ndetse binerekana igihe na none cy'iherezo cy'ubwami bw'abanyamahanga ndetse no gutangira ugutangizwa ku bwami bw'imana ikimenyetso cya karindwi kirimo iherezo ry'ibi bintu byose bifite iherezo ndetse kirimo no gutangizwa no gushyirwaho kw'ibi bintu byose bifite gutangirana n'ubwami bwa kristo mu gihe cya disipensasiyo y'ubwami muri mu kinyagihumbi cya karindwi cyangwa se ku munsi wa nyuma ibyo byose biri munsi y'ikimenyetso cya karindwi munsi y'izuba rirashe ku munsi wa nyuma ibyo byose biri munsi yo kuza kwa kabiri kwa kirisitu nkizuba rirashe arimo arasa atumurikira amurikira gusobanukirwa kwacu ni uko nk'uko mu kuza kwa mbere kwa kirisitu yavuze ko yari izuba kuwere umucyo w'isi noneho igihe yagiye mu gihugu cy'izaburoni na naftali muri utwo duce bari bafite isezerano aho hari muri gare y'abanyamahanga ku rundi ruhande rwa yorodani noneho abantu bari bicaye mu mwijima ndetse no mu gicucu cy'urupfu nuko umucyo urabarasira umucyo igihe wabarasiye ko wari ukwigaragaza kwa marayika w'uwiteka marayika w'isezerano imana yihishe mu mubiri w'umuntu muri wa muntu witwa yesu noneho binyuze muri uwo mubiri w'inyama imana yari igaragaje ibwiriza ubutumwa bujyanye na kiragihe ni muri ubwo buryo umucyo wari urimo umurika umurikira hagati y'abatuye muri zaburoni n'inafutari noneho abari bicaye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu umucyo warabarasiye kiriso yaravuze ngo ndi umucyo w'isi aho rero hari hari umucyo w'isi yesu kirisitu arimo amurika amurikira hagati mu baturage biza buroni n'inafutari noneho ku munsi wa nyuma yesu kirisitu umwana w'umuntu umucyo w'isi izuba ryo gukiranuka azaba ari muri amerika latine ndetse no muri karayibi gare y'abanyamahanga ya none arimo amurika atumurikira atwongerera gusobanukirwa kuri uyu munsi wa nyuma aho tuhafite izuba ririmo rimurika umwe mwakumva ubwiru bw'izuba twumvise ubwiru ndetse bw'ukwezi nabwo ubwiru bw'itorero ndetse twanabonye n'ubwiru bw'inyenyeri arizo za nyenyeri ndwi z'ibisekuru birindwi ari bo ba marike inkwa zirindwi z'ibisekuru birindwi ndetse twanumvishe kandi ubwiru bw'inyenyeri yaka yo mu ruturutu ari we kirisitu mu kuza kwe kwa kabiri yihishe kandi akishurira mu mubiri w'umuntu muri marayika we intumwa twamaze kumva ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe noneumwe mwakumva mu mugani w'urukungu n'ingano ese ni iki kizagaragaza iherezo ry'ibihe ni ukuza kw'abamarayika basaruzi ariko kuza kubukozi bwa mose na eliya muri marayika w'umwami yesu kristo bahamagara banateranyiriza hamwe intore zose z'imana ingano z'imana nuko nyuma urukungu ruzabohwa mu miba nuko rujugunywe mu itanura ryakumuriro aho bazaririra kandi bakahekenyera amenyo urumva ko bazajugunywa mu kaga gakomeye ariko ingano abahungu n'abakobwa b'imana bo barahamagarwa bagateranyirizwa hamwe nuko bagategurirwa guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma nuko bakajyanwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'umuntu mu rugo rwa data mu ijuru mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu rugo rwa data mu ijuru noneho igishyiraho kikagaragaza iherezo ry'ibihe ni ukuza kwa mara y'i umwami ahamagara ateranyiriza hamwe akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bwiza bw'ubwami agahamagara agateranyiriza hamwe intore z'imana nuko rero izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri birimo birerekana igihe muri iki gihe icyo twebwe turimo turi bazima ubwiru bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe ese ni bangahe murimo mubona izuba ukwezi n'inyenyeri byerekana igihe ni twebwe twese turimo turabona izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe icyo twebwe turimo turi bazima ese niyo hazaba hari abantu bazaba barimo babona izuba ukwezi n'inyenyeri byerekana igihe hano turahari muri amerika latine no muri karayibe turimo turabona izuba ryo gukiranuka ririmo rirabagirana turimo turabona ukwezi itorero ryambaye izuba turimo turabona inyenyeri bamaleka barindwi bibisekuru birindwi ndetse n'inyenyeri yaka muruturuturu ariwe kirisitu aje mu mwuka wera muri malayika we intumwa kuri uyu munsi wa nyuma arimo amurika mu gitondo cy'umunsi mushya wa dispansasiyo ndetse no mu gitondo cy'ikinyagihumbi cya karindwi kuri ngewe ryarihirwe rikomeye cyane ku bandi kumwe n'amwe ndimo mbaha ubuhamya bw'izuba ukwezi ndetse n'inyenyeri byerekana igihe icyampa imigisha Yesu jesucristo marayika abisezerano ikaba kuri buri umwe wese muri mwebwe ndetse no kuri ingenange kandi vuba duhindurwe ni uko tujyanwe mu birori by'ubukwe bw'umwana w'inama mu ijuru mu izina ry'iteka ryose ry'umwami jesucristo amen kandi amen ndabashimiye kubwo gutuza kwanyu reka mbasigane bundi bushya na revera miguel mbere mudazi kugira ngo akomeze asoze iki gice cyacu muri iri joro cyangwa se mu bukeya muri uyu mwanya kubera ko nyuma bundi bushya ndaba ari kumwe namwe mu gice kiri bukurikireho turaba turi mu izamu rya mbere ari ryo ritangira saa tatu kugeza saa kumi n'ebyiri izamu rya mbere ni saa tatu kugeza saa kumi n'ebyiri ariko mu buryo bw'umwuka turi hehe muri ayo mazamu turi mu izamu rya kane turi mu izamu rya kane mu buryo bwo mu mwuka kabone n'ubwo muri uyu mwanya twisanze turi mu izamu rya mbere ry'iri joro ry'uyu munsi ariko ku munsi wa nyuma twisanze mu izamu rya kane ryo ku munsi wa nyuma murumva mu kinyagihumbi cya karindwi ni byiza reka ibyo tube tubiretse gatoya kubera ko turamutse dukomeje twaza kugeza mu kerera kubera ko ntabwo twagira aho duhagararira gusa dushyiraho nka pose tugahagarara gatoya kugira ngo hanyuma tuze gukomeza mu wundi mwanya icyapa ngo imana ibahe umugisha icyapa ngo imana ibarinde hamwe natwe bundi bushya revera migele berimudazi marini kugira ngo akomeze icyapa ngo imana ikomeze ibahe umugisha mwese